Kida Magic. Mwamubonye? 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 Nzonje kuyobere. Hmm? Ya mbishiri wanje. Asi kufite isoni. Nizibyishimo? Yes. Arambeshe. Ukuntu dukundana? Mute, uriyumva gute guhura na Asi? Umva, kobwa yanje. Kobwa wanje nkunda cyane. Asi umeze gute guhura na Mutesi na none? Mitima irimo aratera. Ukaburijemo? Hari ukuntu ukaburijemo muri soundproof? Promosiyo gura ikibanza cya miliyoni 2,800,000 Bugesera hafi y'ikibuga cy'indege utombora ikindi miliyoni 6 Nyamata mu mujyi na Kabeza miliyoni 19 kuri kaburimbo bigereho na Marshall Real Estate Chita Magic n'iryo bantu nuko wakiraga abantu bafite uduhinda dutandukanye ukorera imigisha wa runtu ukorera umugisha si wabonye indore kwamo tebera no izina ry'Imana umeze nk'akana ko mucyaro ukabonye imodoka usanga kari kwireba muri tudro televizuari bukira bugaye muri tudro nyi muri cya kindi bireba kama bana kavuge neza ikarotoro nyi ikira kibaga kiri ugutwe ku imodoka yo batravizwari ayiko bale eh kira kibaga kiri ruhande rw'umujyango nyine eh babakiri bagiye kumurongo nyine soze inkuru yawe mbo presented to Isimbi TV for passing ako kaka foro nkavuze nate gafuke neza gasubiremo just for for yeah for passing passing ibira jaje nuko de passing for passing passing ngano yivuga sho for passing for passing one million subscribers. Thank you. Ngo bato yuruciga. Na gari namba na yoroje. Yazuwe. Sacha ko sabye ngo bazikibaza. Kivugira ijambo. Urajya musinzira. Ishwe. Zahabiri mu nzu yawe. Oye. Ndagisigira kwa mukecu. Eh naringize ngo. Mukecu arasenga cyane. No mu nzira ugura uhindura inzira wanyuraga mu sabye. Yise ninyi. Twarazimenyereye rekaza. Ariko nayo nayo ni. Gato. Gacho ya nurubaho nimbaho izo abangaba nabana na garimbaho bana bana bagiti ikigabo kiri muri ona po shiraho ababana bamenye ko bari mu gatuza kase dore nyina ari nyina gwata bari bafa kwibere batari vaho akomeza kubaheka Ushakwa ko Junior uri kunda kubarusha se. Oya twa kwinjira mu buzima bwite bwa muntu bwa mabere. Ngoze mushaka yamuhera iki Junior. Bo. Natwe kugivugira ijambo nsa. Ni ibintu bidasanzwe kwakira miliyoni y'aba subscribers. Abantu bose bo kuri YouTube barabizi. Umuntu yagiye gutangira channel yihera. Harya wigeze kuri mumvuge nazo. Uretse kuri 50. Turi muri publicity nsa. Turi muri publicity ya Dr. Nsa ya Dr. Nsa. Ese nkapo mu gihe nsa bari kureba mu kumwe gaca ka gaca no mushyiraho iko bigenda. Abantu mukurikira sande mutabare mwese muhitemo kuza no tujye Apetit by'ibitoraguro ntibaho kwezi gutaha 1M ntayo mwamufite. Kereka muri ayo.
kugira mu kwezi kumwe ngo nta peti ry'irutoragurano ribaho reka duhere ku ijana ariko ninuzuza ijana kuri cano yanjye ahubwo nimwe mwabagizemo uruhare kandi bigiye kugera kuri iyi video ndi buposting agenda kandi subscribe narangiza byandika ati mvuya ariko reka do reka dutangize challenge umuntu wese oya ndebere baba naye muti urashaka ngabwira umwegerwe n'umwegero bimubwiye mute ngaho ngwe nuvuga iyawe ngwe nuvuga iyawe akaza subscribers ngaho gwino gwino mute ngwe nuvuga iyawe gwino hano ngwe nuvuga iyawe ese mana we uziko buretse gato tugendaga buretse kwihuta narebye filime ya Yesu nyireba nitonze cyane n'ubushishoze bw'iki uretse nago nabirenze birimo bagiye gufata icyemezo cyo kumumanika muzongere muyisubiremo bari kuvuga ngo ngwa mubambe umuntu wavuze ngo niba mubambe yari inyuma kure nta nubwo yarazi neza umuntu barabamba ukuntu yarazi none n'uyu ankuriyeho abasabu bitamusabye kugera imbere ya kamera tubirizaho abantu basubizeho muntu uri guteranya undi n'undi hano turi mu kibazo cyanjye abavuyeho twababonye mute zimba bazagenda mute reka mutese agarura abantu ba kurigira neza wumve agiye ko oya abantu bari kurigira neza mumbabarire muntabare mukore subscribe we yabagarure basubize ko aro batwaye uri kubakura mu bawese wabakuye uzana we warujanye akimana inkorere igitangaza mana abantu bagiye niwe ubazi ubangarure n'amakosa ugura msabi afite channel ndamukunda namwe muramukunda ave abantu batatu bonye nabirebye batatu mvuyeho nabasubiye n'abayimone bayimo kore ko tsakagira ura usubiza abantu bawe ariko ntagari nge ndayabwira gowe kuri telefone ngaho basubizeho basubiyeho reba basubiye niko mute kugira ngo mwiyunge ayo babemera batabona mwongere muririmbe ya ndirimbo mwaririmbanye turiyunze muririmbe aha ari ndirimbo karimbo kacu bindi turakwiyamye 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 yandirimbo akorera uririmba ukuntu wowe uririmba neza ngaho utangira ntangire njyemva hese reka ndirimba uwaririmba agace kawe nanjye ndaririmba kanjye buri muntu afata agace ke buri muntu afata agace ke akaboroke ngo kagira ati ngaho twagiye nako roki usetse iki abanyishimira kandi abanzi banjye nabo ubahe kukumenya imana ibahe kukumenya imana ibahe kuyimenya ibahe kuyimenya cyane cyane abanzi bawe agace kawe ko ntakuririmba ndakaririmba muhanzi mukuru agiye gusobanura ibyo ndirimbye ndabimusabye muhanzi mukuru ataririmbye kandi abantu murongera mu bakure mwishuriye kandi abantu barongera baveho murabakura cyo cyakabiri twagiye ujyane ibyo urajyane safata neza ibyo umugore wa Junior aribona safata neza afite ibyo ari kwibona mureka yirye nirebe mwembe nawe uririmba agace kawe nsa ririmba agace kawe ijwi ryanyu ntabwo rimeze neza bavuze ngo uririmba nabi nsa ako saba hinyuze mbahinyuze ubu si ndirimba ndaririmba naririmba indaho kugira ndirimbe iyo ngiyi ngaho kuko nayica bakanenga bakavuga ngo nsabe ibyo kuririmba ntaga bibaga ngaho reka tuzoza ako kantu tujye gusenga reka turirimbe inuzu ara karirimbo kavuga ngo afite n'igitaramo kuri tariki 5 z'ukwa gatanu yitwa Krizonda Singwa karavuga ngo wahozeho azakubundikiza amoyaye kandi uzajyuhungira mu mababa ye umurava we n'ingabo n'icyuma kigukingira
nzakomeza mwiringire kubwineza n'imbabazi zawe. Haleluya mwizina rye mutima wanjye ririmba. Sini ya giti oya vumuze. Kabe cyane reka twitahe. Oya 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 beretse beretse gatutse. Mugende mwebwe mfagane na tsara. Abantu tugiye kubongera. Tugiye kongera abantu. Mbo. Akose. Siko mu pasteli zahabu ya mugezeho. Yangiye ko ndi kubona ari gushishikanye cyane. Urushumwana w'umwana. Umwana abagashaka kujya ibyo no bisenera. Iri shishikanye biri kumutera ubwo. Harije yanyu shubasanga muhaye n'amafaranga ntabi. Ni ibintu byose n'ukubikeka. Oya byiwurire nakibaza. Ngo ya. Bazanye nkagushere. Bona naga byumvise neza. Ngo zane cheringe. Unansi bazi ngo dukore iki ngo tubone views. Ndambwira byiwurire. Ngo shaka ikintu twakora aha ndavuga reka mpinga te video nyiguhereza iposting ndangije meta nyisiba gusa ibyo nibikureba ni gahunda zawe n'ibyo nje mbere ariko ntacu bitwaye sabe reka twongera abantu nicyo tujye gusore bari bagomba kwiyongera cene yitwa ngwi nicyo giteri nsabi comedy mutabajyana kanigire hirya tavuga ko ari njye wabatwa namu damu mpaste ashaka kwewe ngo bice wa damu mpaste ni koko eh mbo nito giteri tugiye kongera abantu tugiye gushaka abantu nashaka ko bavaho tugiye gushaka abasaza nashaka ko bavaho oya reka bagihore eh gutwa tujye gukora cyane umuntu uri burebe iyi video ari bube posted ari ho nashaka ko ra subscribe yara kwansabe yarangiza akabyandika muri commentaire nayikoze akaba nikoze kubera iyi video ngiye ndanashyiraho link ya nsabe cyo turi muri campaign yo kugira ngo ijana ryuzure ngira musabye miliyoni aravuga tereka reka Miliyoni yanizaze kambanziza mbanziza ibihumbi 100 kabisa oya ni ibintu bishobora iyo police hera urugo ubwo nawe aho yango yisimba kuza cebirote nabanze here mu wambere abone kuzanira umuntu n'ubu subirite igiye njye abasubscribe njenge yabasubscribe kandi ubundi tuyitangiriye ahangaha oya ngo urumva ngo twebe ngo dufite impeta urabona ese sawe ndi kumutera isare twe turi batatu bane twese urigira neza ngaho twibwirire challenge ibintu by'impeta mu bigaruka n'iza basirikare kandi nagukeetse kuva kare nuko nihoreye sikurigira neza ngaho kwanze ndabyanzuye ni manene arekase ni manene gore manene imyenda yambaye izo myenda niza bamaneko bo muje kuri do giteri nsabi comedy mukande subscribe kande subscribe n'akindi Inyi ni kindi ntacu. Cyo wavuga ni igiki se? Oya ntacu. Cyo nabwira cita nuko citakomeza ubuko niko Imana yabishatse. Ntabwo byari bitunguye. Yihangane byati. Oya, nanubwo ye kwiheba. Cita, cita we kwiheba. Ibintu Musa. Dore igikomba gikoza dore ukuntu gihinduka. Oya, cita we kwiheba. Ibintu Musa kuri no si nibyinshi. Usa na kanta usa na chongo ngwasanika ibintu amakara ikaro eh mama pasteur ntabwo wabivuga eh ni mutese pasteur bivuze eh tugaruka azaba dahari oya genda ni aba subscribe bazurashaka kubashyiraho cyangwa kubakuraho kubakuraho mukore subscribe kuri channel ya Dr. Nsabi sibyo mukore subscribe kuri channel ya Dr. Nsabi mugatsata GS ariko avi byamama nambe bandabona ivugiye ariko ya buroya kandi nagihari kirahari nararangije tsina kubwo ukuntu gahunda zimeze se ubu mutangire kwitegura ko umunsi nababwiye ngo tariki niyi mugomba kuzazira icyarimwe tugasuka imbavu zigasha nakoze cyane nakoze cyane dutahe muze dusoze dusenge kimize imigufi ufite amoto cyangwa umudirekta tuzamuke
Katurebe muri Denis. Uki Juni. Akurikizeho aka mu Ntago ariko nsa uzi ko bazatandukanywa n'urupfu abas akase kurekejo hashe ure ese juni kwisugenda dore ese juni nsa nase wa mugabo nyuzi sheba shema yagiye gusaye gufotora abasenga muze tugende kuko naba mbuzi foto man Ese buri ufitisha ari cita man kandi mwese muri ibikara ya gahunda y'igikorwa twari turimo ikaba igeze ku musozo twibereye gacurabwenge mu karere ka Kamonyi intara y'amajyepfo y'u Rwanda tugiye gutaha ubonda Hero Valence papi na mama pasteur ndetse na pastor Mutesi Junior Giti Rocky n'abandi ni igikorwa cyiza cyane celebration yari ikenewe mu gihe Simbi TV ya celebratingaga abantu miliyoni bayikurikiye cyangwa se bakoze subscribe ni byiza njyewe nabigiriyemo ibyago dore ko byaje kugenda aha babikozewe namubabariye by the way tujye twiga gukora ibikorwa byiza nkuko bivugwa tuharanire gusiga isi ari nziza kurusha uko twayitanze ibikorwa nk'ibi biba ari ingenzi kwitanga mu buryo bwose bushoboka kuko hari byinshi tubona cyangwa ari byinshi bijyanye n'ubuzima tubamo ariko tuba dukwiriye kuba abumumaro muri society. Stay tuned kuri Chita Magic. Subscribe please guys. Kandaho kora subscribe ubundi ibihumbi n'ibihumbi bigereho. Stay tuned, this is Chita Magic. Siko bimeze ibihumbi 500 birabura bake ndi kubireba. Kandaho ubundi do smiling together. Chita Magic.